Oh, Satani ni umugome, atuma abantu baruha. Ubu nanjye navukanye umuruho, none ndi kubona amaherezo ari ukuwutazana. Agahinda ni ukuvukana umuruho bikarangira unawusazanye. Ndi kubona umuruho ngiye kuwusazana, ndi kubona umuruho ngiye kuwusazana, ndi kubona umuruho ugiye kunyukama, ndi kubona umuruho ugiye kunyukama, ndi kubona ngiye kwicwa n'umuruho. Haleluya, ndi kubona ngiye kwicwa ndimo ndabona ngiye kwicwa n'umuruho. Umuruho ugiye kunyica. Nyoko ari he? Yagiye mu kibanza. Yagiye mu kibanza. Ariko abantu birusatira ko mbona bagiye kundwaza ubwonko. Mushaka ko ngiye nzajya kwa muganga bajye kunteramo serumu kubera kurwara ubwonko? Ese noneho habaye iki? Ibishingwe nyoko namuha amafaranga 10,000. Ese uri kubona uru rugi rwa data utari buruce wowe? Ntubona ko ari ibiti yafashe akagenda ahuzahuza bikabyara kugi. Uru rugi mushobora kuba mwaraguze mu mafaranga nabahaye. Ntacyo. Ibishingwe nababwiye ngo mujye mushyira hano muri kano gakuta. 10,000 narabibahaye. Murya. Ingurube zanjye ziri kubwejagura hariya hepfo. Birihe? Ko numva ari jyewe uri kubibwira, jyewe ni jye wahaye akazi. Mama ni mama, nyiragahitira ni nyiragahitira. We nimukajye murengwa imirati n'amafiriti ngo amavuta natangira kubatumbiramo mujye mwumva ubuntu buri kuduyaduya mu kabuno ngo muze muntubanukirwaho njyewe. Nk'ubu nabwiriwe naburaye. Ubajije nyoko ntago nkubwiye ngo uzamure umunwa nk'uwa ngaho. Nyoko ari hehe? Nyoko ntari, nk'ubu nakabaye nanjye uri kuza ubaza abana banjye ngo nyoko ari. Ntabwo ari jye wakaje rero ubaza ngo nyoko. Nuko ubuzana umunwa muremure muri uru rugo ngo nuko aya mazara yawe. Kuva ku wa mbere ibi nibyo bishishwa mwariye gusa. Cyangwa musige mubigurisha n'ahandi. Mbwira. Ako boss, nawe ibyo niba ari inzu yawe uza wiratira ku bantu rero ntabwo byakunda. Reba urafata ibishinga usanze ndi kwikuburira urabimena. Kereka nguhaye igihano ahubwo cyo kujya kuko umuntu anakureze wowe wabona ko ari wowe ufite amakosa. Warindiriye mama akazi se ukaza kumubwira n'igihe wahaye akazi. Nyoko se sajya azinduka urucuku akagenda nk'imbwebwe kugira ngo ntahura nawe. Ibaze nka papa turumbutse akaza asangwa wiyahuje amagambo ng'imbwebwe. Hari umugore w'imbwebwe abaho? Ubu se kutunze umugore wawe ni imbwebwe? Umugore wanjye ni ikizungerezi, umugore wanjye ni ikizungerezi. Ntacyo mumpamagarire, sibyo? Hamagara uwo nyoko, ntacyo azanira ibyo bice cyane. Nawe mamagara ibyo nta phone ngira ari na mama nta telefone. Ubu se yabona yagutungisha rwa. Shyiramo nimero yiwe hano muhamagara. Ntayagira. Ariko uzi ko mugiye kumbera iki urwandiko? Umva nkubwire rero. Wewe kubundi bajya bavuga ngo gurira ingazi, niba ari ingazi, niba ari ingashya, ngo kuyimanuka bikakugora. Rero kutuzana hano byarakoroheye, ariko kuzahava do mubitwa n'inkuba ndakaba katumye nsaduka. Mama sukubiza hari telefone agira ko twabonye azakakubita kubera ko mama utuntu twose yakoreye araza akarunda muri rwa rufu rwa data. Umuntu yagiye mugabanya imirengwe ku bantu. Ubu rero ukutse imireti ukuka amafiriti ngo ugiye gutubanukirwa kwa nyakwigendera. Ari ngatangaye none se ko mbona watandamye ibirenge ukiri mutora? Ntabwo ari ikibazo cyo gutamba amahubwo kubera turi abatindi n'imvunja. Murara mucuramye. Oya ntacyo, uzaze tujye kukuvuza. Gusa iwanyu nibaza ubabwire ngo ndabaha agasoko yanyu, niko bimeze. Suri kubona ko ndi mwiza boss. Warumye n'iminwa? Iminwa yanjye iratose, buriya urebye mo imbere uhita ubona harimo amazi arameneka. Noneho nta rabero ugira? Laboratwari. Nakubwiye rabero. Nuko gusa njya mbibona by'umukara mama afata nyine aranza agakwedura iminwa yiwe ababikuye mu gashashi by'umukara bibumbabumbye nk'ubugari akabirundarunda akabiyara gutya akajya abisesekamo mu munwa. Si yo laboratwari nyine bivuze ngo nyine usangira ubugoro na nyoko, niyo mpamvu maze kugira amenyo songosoye nk'ay'imbeba. Ubwo rero bivuze ngo wowe ufite ubwenge bukeya upima ku kiyiko. Njyewe ubwenge bwarandenze ahubwo mba mfite ubwoba ko nindeba nabi buzansaza. Okay, ntacyo uzatora amashashi kuko icyo nagutumye wabyumvishe kuko nabonye uri kunshingaho cyane, sibyo? Reka nitahire. Noneho reka nkubwire uzi buriya rero mama iyo agiye ariko vuga ibintu bizima, sibyo? Mama ari yagiye, papa ari yagiye, bagenda mutiwomerezayo. Ahubwo impamvu nabanje kugira kari akantu ko kukuganiriza ni uko waruje naketse ko uje kunturiraho imibi nyine. Nakubwiye ngo wihereze imbere yanjye se umaze kunshitinga uranukuje maye. Nyine indondanze none ngo nyonyonyonyo. Uravuze ngo kugushingamo igiti mu menyo. Ubusanzwe ngewe nditonda gusa bibaye byiza haretse tukajya mu cyumba. Nkajya gukora iki? Tujye kwifotoza? Ndashaka kujya kukwereka usobona ko data yanguriye. Ubundi njye nta pantaro nagiraga. Nuko gusa yamaze kubona ko ibyo nambaraga byamaze kuba ibishwambagara agahita amereza iki ngiki yajyaga gukukisha inka nakiragiza inka z'abakire. None se ukaba uri kunyereka ubwo busa bwawe ngo mumaze iki? Ntabwo ari ubusa gusa nuko utari kwemera nyine ibintu ndimo ndakubwira. Kuba igiso yakugura ipantaro bivuze ngo wahindutse umugabo ntabwo ukiri umukobwa. Uyu wenda cyari umukobwa kandi ndi mwiza ngira na cya kindi bagenda bakaraga kikakaragika. Noneho uzi ukuntu mama yarayambwiye ngo sinzongere kujya nitigisa imbere ya data ntazamutwara umugabo. Witigisa suruhuke ko nyine reka nkubwire izo ntapo. Ntabwo ari njyewe gusa nuko sari kubona ko hano hasa nkaha. Ako sereka nkubaze. Warinze tukujyane kukubangurira ko mbona uko ntera intambwe. Hasi ubundi igihe nahereye nkubwira ntabwo uri kumva ko nshaka kujya mu cyumba. Kujya iki? Umwanya umazanga. Buretse kara karuri ndajya gukora iki? Wamvugishije urwanga. Mu cyumba gukora iki? Mu cyumba gukora iki? Ujye kunshimira mu mugongo. None se njyewe hari ikintu dupfananye nawe? Icyo twaba dupfana nuko nyine kirangiye nanjye nakureka ukigendera. Uranyishyura ngahe se? Ibintu biri mu buntu ko ntabwo ibyo bintu bikonta rwose kubera ko kugushima aya magaragamba ujye ubanza ukarabe, sibyo? Ubwo tuzahura ubutaha wowe gusa umumbwirire ngo shenyuko amafaranga yanjye nyasange hari iki kindi mu cyumba. Mu cyumba cyo kwaso? Nese ubu wamvugishije urwanga ruraza ahubwo nyuma yo kujya mu cyumba uranarenzaho denjiga. Urwanga rwaje umuhogo wajemo amakrizo wumagaye. Kubera ko sunyara fanta, unyara pirimusi, unyara urwarwa kugira ngo denjiga, urayizi denjiga. Si cya kindi se kibumbabumbye cyenda kusangosoka nk'ako gahanga kawe. Nyine urayizi denjiga. Nuko nyirebera ku gahanga kawe nyine. Denjiga ya 500 nyiguhonge wowe. Ngaho ibyo byose nindangiza mbeho akagongo katunutse ndi kureba nk'urujanga rwabuze amazi. Ngaho ibyo byose byihorere. Umva nkubwize ukuri. Njye ntabwo njya mpinga imirima ntagize, ntaguze cyangwa ntatiye. Umva uzashake none uko niba utari ujya mu cyumba ukabushingaraje hano ukora iki? Reka njye tumuka ushogoshera we abagabo nk'imbwa nkamwe ubundi siko mwabaye. We nubwo wansanze iwacu nubwo we shogoshe genda doka komambuzi mwajya mureka njyamba ushaka nanavuze induru nkavuga ko kari akabwa k'agakire kagiye kumfata inyuma. Mureka njyane ibi byose ubundi nk'ubu ngubu.